Alice rero, ikintu nagutumiyeho nanjye urebye ni ikintu cyangoye pe kucyakira. Ni iki? Ko nta kundi nawe kubigenza. Urabizi twarakundanye, mu rukundo pe, numva nanjye ndishimye. Ariko none famille yabyivanzemo. Gute se? Yabyivanzemo, njye nawe uzi ko twari twasezeranye ku bana. Yabyivanzemo kandi tugiye gukora ubukwe, tugiye kuzatanga. Bisa nkaho ari byo, kubera ko njye famille yanjye ndayubaha, icyo ni icya mbere. Ni nk'aho ari bwo buzima bwanjye. Bansabye ko nazazana Fifi. Fifi? Uvuze ngo Easy. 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 Ruba! Ruba! Nagasukira. Uri kubitinza kandi ibi bintu uraza kubiririramo. Mu kanya barakwituraho, ndareba aho urabicaza. Kavuna! Ye. Nza gufashe. Oya, ntagiza. Umukwe. Umukwe ah. Umugeni ah. Umva. Noneho ndi kubona bari guteka n'amafiriti. Noneho batetse n'amafiriti. Umva ibintu. Umva ni umva ni. Umva we. Gusigura mwerekeje gushaka kukwereka. Ino ni meza wayihindura. Tukayigira uko. Oya, reka tuyishyire hano. Abageni baricara hano Umukwe mu si ukubona gacucu. yicara. Mu gacucu. Abageni mu Akazuba gacucu. kakamumyasaho gute? Uramwibuka uriya mukobwa mushiki wa Bosco, umwe mutoya w'inzobe? Gaju se? Cyangwa Bosco uri kuvuga ntabwo ari uko noza kwa Rukara? Ah, reba uriya mukobwa wa Murindabigo. Ah, Papa yanywanye. Gaju. Yego. Gaju muraziranye? Mwamenyanye ryari? Twariganye biriya bisanzwe, ariko famille iwabo yanywanye n'iyo. Umunsi ushatse kumbwira ko ugiye gushakana na Gaju? Sha, nanjye ntabwo ariyo mahitamo yanjye. Umva, Gaju ndamwica. None se kamubwire. Gaju ni inshuti yanjye. Nta yandi Ni gute mahitamo mwashakana nari. nyine? Wanteze amatwi. Ariko nizere ko uri Kugukunda kumbeshya. ndagukunda pe. Nizere Sinakubeshya. yuko nyine uri kumbeshya. None se famille iranduta ku buryo yakubwira ibintu ngo ntugomba gushakana n'uriya mukobwa n'imyaka tumaranye? Nanjye wumve ngo byanshanze kugira ngo niyakire mbyiyumvisha, ntakunda mama. Umva, Ndamwubaha. ibyo bintu bisubize aho bivanye ko njye Ari ntabwo ntabwo nabyumva. nkwanga, urabizi. None se nimba utanyanga Gusa ukora iki? ngusezeranyije Ndekura. ko bitware buhoro basi, sibyo? Oya, umugeni bisaba ngo ajye ku zuba kugira ngo kamumurikeho yake arabagirane. Umushyize ku Abarizo ratuku. Naho umugeni ni urutuku. Ariko afite ibintu. Umva. Ahubwo ehe, ndi kuba nari mbande enye. Reba nye. Ukubuka. Oya, abageni bagomba kwicara hano. Abageni baricarana. Iyi ngiyi iraje hano. None se umugeni yicaye umukwe akicara sibwo basomana neza? Oya. Ibyo si byo wabibonye hehe? Okay. Abageni bose baricara. Baricara hano. Parrain, marraine wumva hano. Parrain hano. Marraine hano. Marraine hano. Oya, marraine hariya. Parrain hano. Umva. Abavumbyi Kazana gatamba. Abavumbyi baricara hasi. hasi aha ngaha. Hasi. Mbo. Yagwe. Umva. Aho naje. Uri kumubona? Naje. Ariko areba ari nkanjye nababyiba akavuga ni ngiye gushaka umugore, ngiye gushaka umugore, nanjye ndamushaka. Ruba oke, ntaribi uri gutinda kandi uri kubona amasaha ari kugenda, uri kugira ngo tuze kuzinywera se bazitibutswe. Abagiye bazitibutswe ugasanga nk'umukwe divayi arayitsibutswe, uravuze ngo ntabyaramo, ubwo wabigenza ute? Ari kumva se? Ruba, si wowe ubuze ikintu uzana, rebera ndabaswigiye kaze nkwereke. Umva. Kavuna we! Ariko Mana yanje, kuba waratugiriye icyizere ukadutereka nk'ubwo umujya ikuvurori se. Ariko nta kizima se, si décoration, oya. Tudekora guki? Ku buryo baragira ngo neza neza ni ibwami. Wabonye? Zamuka. Ringanyiza, ringanyiza, ah, biraringaniye. Noneho reba kwa kundi nyine wabaga uri nk'umwami, reba nk'umwami. Umwamikazi akajya he? Umwamikazi. Nyine umwamikazi Umwami atandaraza uko kamwaha kanda, umwamikazi akaja uko. Noneho bamera gutya, uri kumva hariya haba hari icyo kurya nyine. Ubwo Akajya akoramo agatamiko. Ubwo weho uri umwamikazi, njye ni umwami. Yaba ari njye mwami, weho ukaba umwamikazi. Kandi nkuruta, ndakuruta. Umwami abaga ari mukuru. Ubwo nashaka nanjye uwo nduta nkamugira umwamikazi. Ahubwo ndi kwibaza, uri kumva nibinjira turabaririmbira akahe karirimbo k'abageni? Igitenda cya mama kiri mwabiko. Oya, akabageni. Bitware bwo Ntabwo ugiye amaze gushakana n'undi mukobwa tumaranye imyaka 5 umbwira ngo tuzashakana. Ubu nari narabwiye ababyeyi ngo tugiye kwitegura Aje dushaka. Nanjye ntabwo amahitamo yanjye warahisemo. Namaze. Mfasha basi urakara, ntabwo ngusize Noneho gutyo. Nserebure. Ah, ntabwo ngusize Ninarakara gutyo, sibyo? ndekura nyine winkozaho izo njaba zawe. Basi reka nkomeze Ah, ngukunde. Nakwiyamye ngutamuraho. Nzajya ngufasha nkuko nagufasha. Umfashe ibiki? Sibyo? Umfashe ibiki? Nzagusohokana nkuko twasohokaga. Uba ufite umugore unsohokana, ubwo rero ngiye kuba ihabara twakundanaga. Ntabwo Ngiye njye kuba wabisaba, mbabarira pe, ndagusabye. Niyo mpamvu naguhamagaye kwicaza hano hatuje kugira ngo mbikubwire. Se buriya Gaju uranyuzwa n'iki? Ariko Gaju niwe wakwatse urukundo ko twa yari abizi ko nkundana nawe. Imiryango y'iwabo na papa ni inshuti, baranywanye. Nyine ubukwe ntabwo nakanga kubutaha nyine, nta kundi, kuko Gaju ni inshuti yanjye, nta n'impamvu nabona yatuma nawe ujyamo. Gusa nyine aka kantu nsezeranye yuko uzakamfasha. Agasusuruko kasesekaye, ngiye gusura ukuboko kw'iteke n'urwarane. Umva ako karirimbo ubundi niba kinjira niko turatera. Hari igitekerezo mbonye. Icyo Runo gitekerezo. runtu bahita batunyuzamo ijisho, runo dushyizeho hano bahita bavuga ngo twazanye uburiri ahatari uburiri. Si wowe uzanye uburiri? Kijana. Utari wambwiye we. Jana, umva jana, ubundi uzana nkwereke. Abageni ni hano ngaha baricara, noneho guca hano ngaha marraine, hano ngaha bari abaririmbyi, hano ibiryo birasha hano, Mbese ibindi kubyimuye birasha hano. Weho. Oya, niko bimeze, biraza hano ngaha gutya, urumva? Abo kwiyarurira bararurira he? Abo kwiyarurira, oya, turabarurira. Noneho baraja hano, baraja hano, noneho marraine hano, abageni baraja hano. Abageni baraja Noneho hano. akaririmbo turatera kakandi. Ni kakandi. Ibintu muri gutegura ntabwo biri gukunda. Reba ibi bintu mwateguye ukuntu bimeze. Kandi nyine abageni baraja hariya, abageni baraja hano. Hanyuma abandi barajya baricara he? Eh? Baricara he? Abavumbyi bamwe barajya mu biti, si ubimenyereye ko abavumbyi barebera mu biti? Okay. Abandi hariya hirya. Ahubwo nawe Ibyana byose mu gikari. Akandi kantu nani kumva twakora, nani kumva haza amakantu gasembuye. Gusa urumva ko ari bubure. Nkadunda ubwonko iyo haje Oya, mu mukwe mumuhaye dunda ubwonko. Ziba wagegeraho nyonyenyoshwa. Okay. Mabuja, nakurakazi, nakurakazi. Ugura ibyuma Bareka byinshi. mbere. Tubikore gute? Twazihanaguye tuzi ko dore twazihanaguye pe, ntacyo wabaye. Ubundi ni imibanire, ubundi nibirangiye. Rero ibintu iyo bizanye mu Rwanda agomba no kubikora ewa. Ariko rubanda rutagira akavuna narwo nta kintu rukora. Ntacyo. Zandabo zirihe? Indabo kandi Indabo. Mwihute, hano hakwiye kujyaho ururabo, urumva, ku buryo Reba nkaka rambura. Ngaho ndebe none umwitero wanjye niwo ndi Iby'imirimbo yawe buguhereze. ubyihorere. Hanyuma Shaka urundi rutenge niyo rwaba rushaje, uba ari rwo wowe ugirisha. Akavuze ko Kuko usuzugura. Reba, reba, Umukenyero reba, nabyutse ndi reba. gutera ipasi, niwe uri kurambura aho ngaho uhinarika gutya. Wakabonye? Ese wagize ngo ushireho dukeya pe, ntabwo nshaka ibintu byinshi kandi ntukabye. Ubundi nakabaye mbireka. Reka dushyireho dukeya nyine, ntukabye pe, ndakwinginze. Mva chéri, ntabwo asanzwe amenyereye kuri ibi bintu pe. Ese chéri wawe? Ataza gutungurwa sha. Ibyo rekera, rekera, shira ku munwa aho duke. Yesu we, yongeze nk'idayimoni. Si na dayimoni ry'umugeni yawe reka nsige no ku mashusho. Nawe ushireho duke. Rekera, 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 ibi birabaye. None ngiye kwambara umushanana, nabo ubu hanze Bahiye, baradutegereje. Cyane byo, siko bamaze umwanya bahageze. Okay, tega, tega, tega. Nta kibazo, si nibyo. Okay, igihe bataraza rero ngiye kukuzanira icyo kunywa, siko? Ntabwo wabyumva ukuntu ndi kwiyumva pe. So ugiye kunsiga se? Sha, mbona nanjye sindabyiyumvisha ukuntu naba ngiye kugusiga, ariko sha ujye umba hafi nyine, uze unansure. Se nyine ntabwo. Sha byihorere, ubu ndumva ntazi ukuntu umeze pe, ngo abandi ngo biba bibashimishije, ariko njye ndumva ntazi. Gusa iki ni ikintu kimpangayikishije ahubwo. Ejo ngiye si wa mukobwa w'inshuti yanjye yarambwiye ngo iyo umuntu ngo ashatse nyine ngo ntabwo yongera kwiteza abakobwa. Ubu nawe Oya sha, ugiye biterwa n'uwo ari we. Ubu si ubu nabigukora n'ukuntu turi inshuti? Sha wapi pe. Sha niboneye Ahise n'umugabo nabigukora. mwiza nyine wowe. Sha byihorere, nawe uzamubona, ariko pe nose Claude nawe ko mba mbona ntacyo atwaye, ahubwo mubyigeho namwe bigende neza. Niboneye umugabo Byibuza mwiza, twese sha. twitwa ababyeyi nyine, nk'uko twari inshuti twongere tube inshuti turi abagore. Nyine nareba nanjye nyine ngiye gukora uko bishoboye kose nyine nanjye. Sha nyine ujye witwara neza kuri Claude niba umukunda, ariko ntacyo atwaye. Ewe sha, ndumva no mu muhogo wumye kabisa. Ese buriya wowe ko wambujije gusohoka, wowe nta kuntu wagenda ukanshakira nk'akantu ko kunywa, nk'agafanta, niyo yaba ari amazi pe, ndumva ntakiwe. Nzane agafanta? Icyo uri bugereho mbere aba aricyo njyanye. Nzane njye kukureba. Sha tebuka pe, tebuka. Ewe sha, ibintu ntabwo biba byoroshye. Ni karibu. Mute? Amahoro ni amahoro muzehe, murakaza neza, ese ashimwe. Ahimbaza. Neza, karibu wicare. Ni karibu. Mwiriwe neza. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Umeze neza? Ni amahoro. Wese kuje umugeni umusigende, umugeni umusigende, genda ubabwire yambare vuba, ihute mare isuri kureba nyampinga wawe. Mwari mumeze neza? Imubwire agire vuba. Muzave uwo mwana agira vuba nyabune. Mwari mumeze neza? Ubwire ko abashyitsi bahageze. Mwatinze pe. Twagiye sha, ni ikibazo nyine, ikirere nacyo kigenda gitenguha abantu. N'imihanda byose, bari n'imihanda yose ni ikibazo. Natwe tubonye tubageza amahoro. Oya, ni ukwihangana nakonje mare karaba. Utaza ari uwo mukobwa wawe. Eh? Byagenze bite? Aha, ibintu Zaze byose uwo mukobwa si byabaye neza. Oya, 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 oya. Ibi bisubize yewe. Ibintu ndagaswe. Cyane iyo hirya. Mbo, ibintu byose byabaye neza. Aha, ndabona ikibazo, ariko uri kubona ko uyu nawe wenda ushiramo aka gakofe. Uri kubona yewe, yewe, umva nk'uku nguku. Oya. Yewe. Akira. Uratebutse pe. Yego. Wese ntabwo unywaho? Okay, oya, nose Mana, maze kunywa ibintu byinshi. Nshaka ko n'ubundi nagashakaga, reka mama ya. Kamarimo kugira ngo uze kubona ukuntu njye nanyweye ibintu byinshi, ndumva ahubwo sinzi. Umva, nari mpfuye pe, sha ntiwareba ukuntu ngiriye neza. Bon appétit kandi, bon appétit. Ikiyaga cyari kinyishe, sinzi niba nari gushobora no kuvuga. Abashaka araryoshye, si uyozuza wowe wari kubiki? Ese nari nzi ko wakamara se nyine, nukamara nshobora kujya kuzana kandi n'ibindi kigashaka. Oya, nta kandi nshaka, akarabaye, akira tereka mwana. Tube twiganira akanya batari baza kukujyana. Umeze neza, yewe umere neza, ukomere. Ali, Alice. Karemeye. Gahunda yanyu kuri kw'Imana. Ubu se ko mutari mwasoza mutegereje? Twashoje nta kibazo. Ubu ubu niba utangiye kwikorozwa gutyo, ubu mu kanya waba umeze gute? Bameze neza. Imyiteguro wari ufite hano mu rugo ukumva ishira ku bwoba. Se mera neza, wumve ko utuje, sibyo? Wumve ko ukomeye, ntugire ubwoba, wumve ko ari ibintu bisanzwe, natwe twabinyuzemo, ukumva. Kandi ikindi kandi imyikoro wari ufite hano mu rugo ntabwo ari iri bukomezanye mu rugo rw'abandi. Uri kumva? Gaju, ndakwinginze umbabarire. Iyo umuntu ashatse aba yakuze. Wenda kuza mumbwire. Mugire vuba, hariya hanze barabakeneye. Sinze kugaruka kubareba. Mugire vuba. Sawa. Uku nguku ubwo nguku. Oya bwihorere. Okay. Tuyihe umusaza ahari. Jaruka ujye kudebera wa mukobwa. Jaruka gato. Irunamye nabi. Jaruka. Ariko umushyuhe, mushyiremo akaririmbo mushyuhe. Ngo bambaye ibyera yabudeka. Ibyo nizere ko ari imikino nyine mwateguye byose. Ni morali n'agasuru baba banyweye, nta kibazo kirimo. Twihanganire. Ni abaderanjere. Muraho ariko imvura iragwa. Nta kibazo. Natwe iyo ngiyo gahunda iragwa neza, turi kweza ibirayi bigeze mu gushisha. Abuhira bari kuhira, ibishyimbo biri hejuru bigeze mu mujishi byose. Ni rwose byose ni byiza, byose biragenda neza. Nabo mwasize mwabasize amahoro. Murakoze. Mumeze mute? Turashima amahoro. Murakoze. Turashima Imana kuba twageze hano amahoro, hamwe tugasanga muri bazima. Nanjye nitwa Yohana, nkaba nazanye n'uyu musore Ramazani. Nk'uko muzehe abibabwiye, duturutse mu muryango w'Ibwanacyambwe. Umusore wacu yatubwiye ko yatembereye agera mu rugo ahashima umugeni, aratuzana aratuyobora. Nubwo mutubona tuzanye n'amaboko gusa, ariko baravuga amaboko masanasa w'umugeni. Ubutaha twazaza twambaye tuje kureba umugeni, turebe tumushyigure, tumuzamure, tumugeze mu muryango wacu. Ni mw'ubwo buryo rero uyu musore wacu mureba ngaha akimara kudukoza iyo nkuru, twashyitse ahangaha amahoro, tuza nubwo ntacyo twitwaje, ni abagore b'ibiseke twitwaje, ariko nkuko nahoze mbibabwira mbibasubiriramo, ubutaha ababyeyi twabasize bari gutegura, bari gucunda, bari gukora imisango, byose bariteguye, ku buryo igihe mwaduhereza vi mwatubwira ati byose birabaye, twazagenda tukabazana bakaza no tugakora ikirori kigize ute cyimbitse. Rero ubwo uyu musore wacu mureba yarize mu mudugudu, ni nake mu mico no myifatire, uko mubona uko asa uku nguku, uko ateretse uku nguku, amasunzu yashokoje, ni nako mu mudugudu ashitse ahamye. Kandi nizeye ko n'umukobwa wanyu muraduha atazagenda ngo amugire ute amutetereze. Uyu musore mureba rero afite ubushobozi, urugo amajije kubaka. Ndabizi ababyeyi bo mu muryango mamushaka kumenya ese umukobwa wacu ahantu agiye kugana ni hehe. Nuko rero ubwo niba nta nkomyi mwazana umugeni, mukazana mu bakobwa, umusore wacu agahitamo akatwereka aho yaba yarahisemo kugira ngo turebe. Ariko mukomeze mwisanzure, urugo n'urugendo baduhaye karibu. Karibu natwe twayakiranye amaboko yombi, natwe twisanze mu muryango wanyu. Se nyine kumbona mami yashushe mu bintu tunayabishushe nyine aragukunda, arababwira ko bakiye. Gusa nyine ariko nabyo ni byiza kubona usuye kugenda agize Imana ntibagutera bizi nyine nawe abasore bari hano hanze ntabwo boroshye. Iki se sheri ukikuriki ko ndeba se udatuje? Nagutuje. None se wabaye iki kutari kwambara neza? Kuri kwambura se uri kwambura. Uretse nawe ariko. Wakambara, ambara, bagiye kuza kudutwara. Mbese ni ibiki ubundi? Ninuza, ambara, ambara chérie, ambara, ambara. Ambara, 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 reka nkubwire. Kanze, kanze, Ngwino nkubwire, ngwino nkubwire. Umbwire se umbwire iki? Mari mvaho. Ngwino nkubwire nyine, ndyamo, ndyamo nkubwire. Icara hamwe, icara hamwe. Ko mwatinze hehe buriya mu Umva, tugize ibyago. Ibyago tugize? Se wowe bigenze bite? Ari kwambura. Nose chama biri serious? Ari kwambura. Umva, reka kuba nk'umusazi. Nose bigenze bite? Ndabizi se. Si ubundi ibi bintu mwanziritse? Ambara tugenda, ambara. Abakuramo ibyo bintu nawe. Nose ambara tugende. Tujye he? Bari kugushaka hanze. Inde, Chéri wawe yaje, chéri wawe yaje. Chéri wande? Sibyo? Ambara. Ngo chéri yaje? Chéri wawe yaje. Muraduha iki? Yes. Ambara, ambara. Ah, ntabwo ndonya asuyiwe ayamvuyeho. Ambara, ambara nyine. Ah, uretse ariko. Nose abaye iki aka kanya? Ambara, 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 ambara. Chéri, chéri, umva chéri wanjye, sibyo? Ah, mva aho wawe. Mani neza data wo mu ijuru, ndazibambwa nzerekeza he? Ubu ngiye kuvuga ngo Ambara, ambara, ambara. Yesu, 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 Mana. Ase wowe sinakubwiye ngo mbere. Chéri, umva, reka nkubwire kandi ikintu. Dodorure kuri kumvaho. Umusore w'ibigango. Biragaragara rwose. Akora agatinda rwose. Biragaragara. None se andi makuru? Natwe turashima Imana, akavura kari kuboneka, imyaka iri kwera, nta kibazo. Tumaze iminsi mu bagara. Twihanganire, byanze byagoranye, byakomeye, muze mumfashe. Bigenze. Cyo kibazo. Ni uko Imana byananiranye, ibintu biri gukomera, biragoye. Namwe. Bigenze. Umaze kuda. Bigenze. Mbese nyina yari mu bigize ubukwe se? Shamani. Chéri ni njyewe. Chéri. Chéri ni njyewe. Chéri. Bigenze ute? Musaro, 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 musaro. Mbese Muhaguruke, musaro, musaro, musaro. bimeze bite? Chéri ni njye. Chéri ni njye. Bibaye ku mwana wanjye. Ibiki mushiki wanyu yabaye? We, yewe, wite. Uri kureba, uri kundeba. Ndinde, ndinde. Rubanda, Ruba, wewe ugiye. Rubanda, Rubanda, wewe ugiye. Barambwiye ko iyo umuntu ameze nk'uku nguku. Cyashaka ikirazo kile saye. Ari kugenda. Saye nona saye nona saye Ehe. Banza ushyire inkoni hasi. Banza njyewe. Okay. Ngaho ndebera bizaki. Reba ibintu ukoze. Reba ibintu ukoze. Utuvuga ko ibintu ukorera utabizi. Namufashe, namufashe. Mumuzane wa. Uyu mugera bayo. Sobanura icyo abaye. Sobanura icyo abaye. Ngano. Uyu mukobwa se mwari muri. Uyu mukobwa hano abaye. Uyu mukobwa abaye. Ye, mama, mama we. Pfukama hano. Pfukama, ntabwo ubizi. Uyu mukobwa abaye. Ibyo bari kumwe. Ngaho reba. Uyu mukobwa abaye iki? Urakomeza kuzana imikino. Ari wowe mwari muri kumwe. Ntabwo mwari muri kumwe. Koko utaraza yarari. Ari wowe mwahora. Bahoranye, bahoranye. Si we n'abasiganye mu cyumba. Ntabwo mbizi. Uyu mukobwa byose Bita ikirahuri cy'umutwe kumva kubivuze. Uyu mukobwa Uyu mukobwa yabaye. Nyine mureke. Ntabwo tumusaba. Ntabwo. Yari muzima hano. Akaniga kagapfa. Izina ry'Imana ntabwo izi mico. Yabaye iki? Kubitiga mu. Uyu ni wowe. Wasobanura ibyabaye. Ikirahure ku mutwe. Wasobanura ibyabaye. Kubita ikirahure ku mutwe. Murakura bisobanure, sobanura. Byagenze bite? Kogasi. Witangiye kuzana ibintu by'imikino. Nyine. Ngwino ino. Iki cyambere. Byagenze gute reye muko? Ntabwo turi gukina nawe. Nyine ukuntu byagenze. Zana inkono. Ceceka. Ariko nyine ntabwo ari Umugeni. Ureba hariya, reba ibyo wakoze. Reba ibyo wakoze, bivuga umuriro kuko niwe wabikoze. Nyine ukuntu byagenze. Vuga cyane madamu, vuga cyane. Ukuntu byagenze. Nakundanye nyine n'uriya musore wari ugiye kurushaho. Aha. Vuga ureke kwipfunapfunisha aho ngaho mukobwa. Ntabwo ukupita ikirahuri cy'umutwe. Nyine uyu nguyu twari inshuti, arangije antwara umugabo. Hanyuma mpitamo kwica ubukwe bwabo, ariko nyine ntabwo nabishakaga. Wamukoze ibiki nyine ko aribyo turi kukubaza? Ntacyo. Wamukoze ibiki? Ndakubwira ariko. Vuga nyine nibyo ashaka kumenya. Rero we wakira ishyano ryawe, uri koze icyo ushaka. Rifate, rifate. Namuhaye uburozi nzi ko buri bumusinzirize, urangije nzi ko buri bumusarishe. Aha.